Gusubiza Yesu ageze i Yerusalemu cyangwa Yesu mu mvugo zacu zose z'iyobokamana, yasanze bashashe imikindo n'amashami y'ibiti mu nzira, bahagaze barebana. Ba babyeyi bahagaze barebana rwose, bakoze inzira nziza, bahagaze barebana, bahagaze kwa kundi barebana, hanyuma basizemo inzira hagati kugira ngo. Arakoze cyane. Yongera ncukiriza uwo murya w'inanga. Data, umukobwa wanyu arahageze, munyemerere n'ubundi mbashyikiriza akazindaro, mutumire umuvandimwe. Murakoze Kayinama. Karame, karame. Uwera wansabye yahageze, ariko jejuru uhagarare nkubwire, tuvuge turebana. Uwera rero, mwana wanjye, uyu muryango ureba wateraniye aha iwacu baje kugusaba. Twagaragoje mvuga iby'imyaka ko itaruzura, bajya mu irangamimerere bati imyaka iruzuye, mvuga ko wasabwe n'abandi batererere, tugeze aho baturusha imbaraga, duteranya imiryango yombi, twemera kugutanga mu muryango wa Karangwa, nibo baje kudusaba. Mwana wanjye rero, icyicaro cyawe nanjye cyaberaga no twahaga abana barumuna bawe igikoma n'iki, ariko byananiye, dufata umwanzuro wo kugutanga. Kayinama. Karame, karame. Uwera wansabye nguyu niho mva muhungu mwiza rero, musaza wera ndagusabye, wera mundekera aha, akira wicare hariya, kira agafanta ugende ubunywa. Ndabona.